Reka rero nongere mbaye ikaze mu mwese mukomeje kubana na Impinga TV amahoro y'Imana nizere ko akomeje kubana namwe izina rya Kristo umwami wacu. Nuko rero twatangiye ikiganiro cyo kugira ngo dusangize abantu cyangwa se tuganire n'abantu bagiye bakira ubutumwa bwiza kugira ngo basangize abandi uko bahindutse ubuzima babayemo muri iyi minsi nyuma yo kubamenye inkuru nziza ya Yesu Kristo ko yikoreye ibyabo, ubu ngubu bakaba nta kindi kintu bumva bishinja kuko uwagombaga kubashinja cyangwa se Imana yakagombaga kuba ibashinja ari ibashinjura kuko ibyo byose yakagombye kubibaza yabishyize kuri Yesu Kristo. Turi kumwe rero n'umutumirwa w'uyu munsi, nawe n'umwe mu badatewe isoni na gatoya no guhamya ko Kristo yamugiriye neza, ko Kristo yamuhinduye. Kuri munsi akaba agiye kubisangiza abantu mwese, abantu benshi bari hirya no hino bagiye kudukurikira. Bahaye ikaze rero, nizere ko ukomeza kora subscribe kugira ngo tuzajye dukomeza kubana mu bihe bitandukanye. Imana yawe ikomeze kubarinda, nizere ko rwose aho muri buze kuguka neza. Dani, umeze neza? Yego. Muri iyi minsi ya COVID kwizera kwawe ntabwo kwanyeganyijwe? Ntabwo kwigeze kunyeganyisha na gato. Urumva nk'ukuntu bimeze, hari igihe ubona nyine ibintu byacitse, ubuzima bwahagaze, wowe byari bikumereye gute? Ibintu byose ubundi bije muri ubu buzima byakira, ariko kandi bishobora gukora ku mubiri w'inyuma, ariko w'imbere wacu ararinzwe. Kandi niho ibyishimo byacu, umunezero wacu ukubiye. Ni nawe tugaburira kuruta uw'inyuma dufite. Ntabwo rero ibyakoze ku mubiri byakoze ku bugingo, ntabwo twigeze ducika intege, nta bwoba twabigiriye, kuko Kristo uri muri twe arahagije kandi dushobora kunyura muri byinshi biteye ubwoba. Hanyuma rero nk'uko nari ntangiye mbivuga, tugiye kuganira muri navuga ngo ni inkubiri, nivuga ngo bitandukanye no mu bihe byashize, aho kuri ubu ngubu umuntu wese agiye kuvuga ahita avuga ngo hari inyigisho zadutse, ngo hari inyigisho ngo ziriho, ariko wajya kure ugasanga nta gitandukanye, nta uvuze igitandukanye n'ikiri mu ijambo ry'Imana Bibiliya. Hanyuma nawe uri umwe mu bantu bakiriye ubutumwa bwiza, bavuga ngo ni ubutumwa bwiza bw'ubuntu. Nakunze uburyo Pawulo we abivuga cyane muri ibyakozwe nyuma 20 ndetse na 24, ko nibwo butumwa bwiza bw'ubuntu. Ubutumwa bwiza butandukanye n'ubwo ngubwo bisa nk'aho buba nyine atari bwiza. Hari wowe Dani, ubutumwa ujya kubwakira hari ryari? Wari ubaye warusanzwe kwawe mu buhe buzima nk'umukristo? Urakoze Gilbert. Ubundi kera najyaga numva twiga ijambo rivuga ngo hari abantu bamwe banyura mu nzira ngari, ngo ni benshi cyane, yego, bakongera bakavuga ngo hari n'inzira ifunganye, niyo ngiyo ngo rwose icamo abantu bakeya. Yego. Ibyo bintu bikankora mu mutwe, nkavuga ngo iyi nzira ifunganye cyangwa bikunze iratunaniye kuyinyuramo, kubera ko ntabwo tubishoboye, ibyiza byacu birananiranye, ibyo dukora byiza ntabwo bitwemereye ko twanyura muri iyi nzira. Kubera ko numvaga umuntu unyura muri iyo nzira ari umuntu ushobora kuba yera bivuye mu mbaraga yashyizemo, yera bivuye mu byo yakoze, bivuye mu mirimo ye, bivuye mu byo yatekereje byiza cyane, nkumva uwo muntu ari uri muri iyo nzira ifunganye. Noneho nkikorera deliberasiyo, kandi utavuga ngo ntabwo nari nkijijwe, naranyijijwe rwose cyane, nta nubwo ubumenyi ubutumwa bwiza cyane ari bwo nkijijwe, ahubwo nibwo nasobanukiwe. Yego. Noneho ubutumwa bwiza, impamvu tubwita bwiza ni uko icyiza kitavangiye n'ikibi. Yego. Iyo haza kuba harimo ikibi twari kubwita bwiza ariko buvanze n'ikibi. Yego. Ni ukuvuga ngo ni nka cya giti cyavuze ngo ni ikibi kimenyesha icyiza n'ikibi. Yego.
iyo rero biri bimeze gutyo twabyita ubutumwa gusa ariko nitwashyiraho ubwiza kuko iyo tuvuze bwiza haba haje mu mucyo n'umwijima nukuvuga ngo umwijima ntubukiri mu butumwa bwiza haba hasigaye umucyo gusa umucyo wonyine ibyo rero warumbaje ngo kuri najye ntumenye ibyare na numvaga bavuga umusaraba nanjye narabivugaga numva bavuga ibyo Kristo yakoze numva ni byiza ariko nasubira inyuma ngatekereza wese imikino bakinnye hariya ku musaraba byari biki mu by'ukuri ko n'ubundi bava bakambwiriza ko nzarimbuka niba mbwiye n'umuntu nabi nagera hariya wenda ngapfa urupfu rutunguranye numva ngo ndahiye avuga ati kameme niyo ntabi ubwira umuntu nabi namutekereza nabi avuga ibintu uko bigoye ibintu uko bigoye ubutumwa bumeze gute ubutumwa bw'imana buvanze n'ubundi butumwa bwo guhahamura abantu ubundi ubundi ubutumwa bwiza ntabwo tujya kuri Kristo kubera gutinya ibibi ntabwo dukunda Kristo kubera ko batubwirije ibintu biteye ubwoba kubera ko batubwiye imperuka cyane kubera ko batubwiye ko ibyaha bigiye kutwica dukunda Kristo kubera icyo yadukora kandi iyo ukunda umuntu cyane wirinda no kumukorera najyaga mbyumva nkumva abantu bavuga ubutumwa nkumva basa nk'aho boroheje ibintu twese ibi bintu hano abantu babamo ni ibiki koko ntabwo mfa kwemera ikintu ntabanje kukijyamo ngo ngikorere risaci nige numve n'umwuka wera ahamenye najya nsobanuriye maze kwiga maze gusoma bibiliya maze kumenya pawulo yandikira abagalatiya yarabwiye ngo rimwe yarazabanditse ajya kureba bamwe bashimwa mu itorero agezeyo abahishurira ishurirwa yari yagize arabibabwira ishurirwa yagize harimo ba kefa na ba yohana barangije baramubwira ngo bakorana mu biganza aramubwira ngo ibyo turabyemeye ariko mu by'ukuri ntacyo bamusabye ntacyo bamufashije kuko niko yanditse aravuga ngo ntacyo banyunguye ntacyo bamfashije ageze hepfo aravuga ngo wahaye pawulo ubutumwa bwo kwigisha abakebwe niwe wampaye ubutumwa bwo kwigisha abatarakebwe noneho ubwo butumwa yamuhaye nibwo nashaka kumenya ubwo ari bwo ndabukurikirana numva imbabazi z'ubuntu bw'imana burenze uko twebwe tubitekereza bigera mu bwenge bwacu ndeba uburyo Kristo yadufashe twese abari mu isi aratwiyegura akadukuraho twari turi muri Adamu wa mbere ni na mpamvu bivuga ngo ni Adamu wa nyuma ntabwo ari Adamu wa kabiri kuko ntawa gatatu dutegereje ni Adamu wa nyuma akadufata akadukura mu wa mbere akadutereka mu wa kabiri mu wa kabiri rero byasobanuye atabaye mu ruhare rwacu twebwe ntacyo twakoze kuko byabaye tutanahari no gucumura ni nako byagenze bacumuye tudahari ariko bitugira ingaruka twese ziratwokama niko ijambo ry'Imana rivuga mu muri Zaburi haravuga ngo twacumuranye na basogokuru kera twebwe tutaraba basogokuru bari gucumura natwe turimo ducumura undi ijambo riri mu Bagalatiya kabiri no ku murongo makumyabiri n'umunani aravuga ngo napfanye na Kristo ngo ariko sindiho none mbere akavuga ngo ariko ndiho yabaje aravuga ngo sindiho narapfuye nge sindiho ngo ariko none ndiho uko ndiho noneho ni gute ngo ni Kristo uriho muri njye ni ukuvuga ngo ibyo nkora byose hari igitabo nasomye Marte Rukerikingiwe ngo bigeze kumusura arangije ngo bakomanze ngo se Marte arahari Marte arangije aravuga ngo Marte ntakihaba ngo ni Kristo arahari maze kumva izo nkuru maze no gusoma numva hari umucyo w'igitangaza umurikiye umutima umurikiye yego numva hari umucyo umurikiye ibitekerezo byanjye hari abantu bumvise mu minsi ishize bari kuvuga ngo abantu babwiriza ubutumwa bwiza bavuga ubuntu twagiriwe bwa Kristo ngo babwire mu bantu gukora ibyaha ariko biranasekeje cyane kuba umuntu afite imyumvire isa gutyo kuvuga ngo Kristo wera Kristo w'umucyo
uri kumukompara n'umwijima ubushyizemo nabyita mu buzima busanzwe nk'agasuzuguro usuzuguye Kristo kuvuga ngo Kristo w'umucyo n'abakire Kristo w'umucyo uri kubegeranya n'umwijima ni ibintu bitangaje ariko mu by'ukuri iyo umuntu ataramenya haba hakiriho umwuka wera iyo dusoma Bibiliya hari abayisoma nk'ikinyamakuru hari n'abandi bayisoma kugira ngo bumve story zirimo ariko iyo winjiye cyane mu ijambo ry'Imana nk'uko yari akagusobanuriye ubona umutima w'Imana mu ijambo rero ubutumwa bwiza bwambereye bwambereye nk'umugezi utemba mu mutima wanjye buranezeza kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo yambaye gukiranirwa kwacu kose yarakwambaye icyo yashinjaguye gukiranirwa kwacu igihano kiduhesha amahoro cyari kiri kuri kugira ngo atwambike gukiranuka kwikose apano kwacu ibyo rero ibyo rero iyo wimuye ibitekerezo byawe ukabishyira muri Kristo ubumva ibyo bintu cyane buriya abisirayeli bava muri Egiputa bageze hakurya ya Egiputa bageze muri Kanani benshi batekereza ibyo byari bikiri muri Kanani benshi bavuga ko bari muri Kristo ariko bagitekereza Kanani ariko iyo wimukiye ahantu ugomba gusa naho wimukiye n'ibitekerezo byawe bikaba byabaho kuko nguko ubutumwa bwiza buhindura kandi bukora ku mitima y'abantu babumvishije bemeye guca bugufi bakumva abantu benshi tuzajya tubana muri iki kiganiro ntabwo nzajya mbabura kubabaza iki kibazo ni ukuvuga ngo ni intambara umuntu wese ubu tuzabona na wese yari intambara yindi azaba yaraciyemo yo kubanza kurwanya intambara yo gukiranuka ntahandi uba wumva ushaka gukiranuka ku gato no ku kanini ubishaka ahandi ujya kuririmba ukabanza ukihana ukabanza ukikiranuka ukumva ko ugera ku rwego rwuzuye wumva ufitanye ubusabane n'Imana deni wadusangiza gato wenda kuri ubu buzima wabayemo icyo cy'uburyo wumvaga umeze uburyo wumvaga ubayeho n'icyo wageragezaga gukora wenda ndetse nimba byaragize bitanga umusaruro mu gihe runaka mbere ukuntu byari bimeze mu by'ukuri twagerageje gukoresha imbaraga zacu kugira ngo dukiranuke kugira ngo duse neza mu maso y'abantu kugira ngo abantu batubone neza si na bibi cyane rwose ni byiza cyane pe ijambo ry'Imana riravuga ngo ukiranuka ku mategeko agomba kuyakiranukaho yose yego kandi azakizwa nayo iyo wishe rimwe ubusitaye kuyandikira ni ukuvuga ngo amategeko icyo rero yadukoreye twebwe bari muri Kristo ngo yaje ari umushorera yaradufasha atugira nka gutya ari icumi aradushorera tugeze muri Kristo biravuga ngo twebwe amategeko turananiwe mujyane n'uwo nguwo ubuzima rero uko buba bumeze iyo utarasobanukirwa ubutumwa bwiza mu by'ukuri ushaka gukiranuka bivuye mu mbaraga zawe njyewe ku buryo ngenda acuranga najyaga no kuzamuka ku gatuti nkabanza agasaba Imana imbabazi sinabibi kuzisaba ndaza kubisobanura ukabanza uri kwiyeza iki nacyo nahita nkivugaho igikorwa ndi gukora ubundi nta muntu wiyeza ni igikorwa cy'uweza ni igikorwa ukorerwa kuko wowe iyo uza kubishobora kwiyeza ntabwo uweza yari kuza ntabwo byari gushoboka nkabanza nkiyeza nk'uko nyine nari mbivuze hanyuma nagera ku gatutu hakaba haje ibindi byaha byo gutekereza nanone nkongera nkiyeza najya kuvuga nanone hakaba haje ibindi mpamvuga ngo ibi bintu sinzi amakuru yabyo sinzi n'uko nabisobanuriwe ndavuga atari ko kubera ariko Imana imeze kubera ariko nayibwiwe kandi ariko nyifite reka nkomeze nyine muri izo mbaraga zanjye nkeya mfite nkomeze ngerageze ibyo ngibyo ariko biragoye byaragoye mu by'ukuri impamvu mvuga ko bigoye ni uko n'abitwa ko babyigisha ko ariko bimeze yego nabo birabananiye ni ko ijambo ry'Imana rivuga mu Baroma ndibaza mu gatanu no mu gice cya kabiri haravuga ngo wowe ucira abandi imanza
ariko ukaba ukivuga ko uri mu mwijima yego urabeshye nta gukorana nayo kuri ni kuri muri wowe ibi bivuze iki rero ibi bivuze iki ni ukuvuga ngo niba uzi kuri muri Kristo wageze muri Kristo Kristo w'umucyo Kristo w'urukundo yego warangiza ukongera ukatura umwijima muri wowe ntabwo uri muri we atura umucyo hari ikintu rero abantu bibeshaho bazi ko kuvuga imbaraga z'icyaha cyane ari byo bikuraho icyaha ariko kuvuga imbaraga z'urukundo twagiriwe no kuvuga Kristo ibyo nibyo byiruka nibyo twita ibya muri twe aho niho honyine hashingiye ukuri twakiriye Yesu figusa yo kumurikwa umucyo hanyuma nta gusaba yuko ubanza gusingiza umwijima kugira ngo ukurweho ahubwo umucyo aho wageze umwijima urimuka uko byagenda kose uko byagenda kose nakunze ngira ngo twabisangiye ku mugoroba Jean Bosco Kindomba avuga ku isezerano rya kera n'isezerano rishya avuga ko mu isezerano rya kera nibwo tubona abagaragu ariko mu isezerano rishya tubona abana ari abana twandi wabana b'Imana turi abana b'Imana Pawulo avuga ngo bakundwa turi abana b'Imana ariko uko tuzasa ntabwo kurerekanwa ko hazabaho guhishurwa kw'abana b'Imana kandi uko byagenda kose hazabaho guhishurwa kwabo hanyuma Dani iyo umuntu amaze kumenya inkuru nziza ntayicekekana ngira ngo ni nawe Kristo yavuze ngo mugene mu mahanga yose mwabwira inkuru nziza iyi niyo nkuru nziza isi itamenye ikeneye kumenya igomba kumenya uko byagenda kose barabyita inzaduka babyita uko bashaka ariko iyi niyo nkuru izana amahoro yo mu mutima kandi ikiza ubutumwa bwiza amategeko atangwa mu kuva umunsi yatanzwe uwo munsi hapfa abantu batatu umunsi ubutumwa bwiza buza mu bantu yego ibintu bitatu byarakishijwe ni diferense yahita hitaga igaragara ni ukuvuga ngo mu isezerano rya kera hari urupfu mu isezerano rishya hari ubuzima yego iyo abantu batangiye kuvuga ngo n'inzaduka sinzi babishingira babikompara n'ibihe yego iyo uvuze inzaduka ni ukuvuga ngo hari ni ikintu kibayeho kitari kiri hashize imyaka myinshi Kristo asubiyeyo atuzaniye ubutumwa ni gute ushobora kwita icyo data yaduhaye inzaduka aho nabyita ko atari wenda umuntu atarasobanukirwa ariko izo nzira wenda nabo bazabimenya ariko iryo jambo ryakavuyemo inzaduka Kristo sinzaduka Kristo niwe butumwa bwiza niwe tuvuga niwe watugezemo tubona amahoro uwo mucyo rero ugeze mu muntu kwiruka n'umwijima wenda Dani ufite amahirwe yo kuba hari abantu batandukanye hari uza kubona vuba hari uza kubona hashize iminsi kubera yuko Imana yatanze izino platforms kugira ngo zibeho kandi zibeho byiteka cyo byagenda kose n'iby'igihe kinini cyane rero gira ubutumwa basangiza cyane cyane ndagira ngo uganirize umuntu kuri ubu ngubu ugihanganye no kugira ngo approve Imana yemerwe n'Imana biturutse mu byo yakoze mu gukiranuka ku gato no ku kanini hanyuma kandi wongere ubwire abantu bamenye ubutumwa bwiza ariko bagifite isoni bakihishahisha mu madini yabo cyangwa mu matorero aho babarizwa badashaka gutinyuka kugira ngo basangize abandi inkuru nziza abandi urakoze ubutumwa bwiza ni ko ijambo ry'Imana rivuga ntabwo ukoze isoni hanyuma kuba umuntu yasangiza ubutumwa bwiza abantu ni inshingano za buri muntu wese wabumenye kuko ni ikintu kitagomba kukuraramo utakibwiye abandi ni ikintu kitagomba kukuheramo utagisangije abandi bataracyumva nabwira abantu wenda batarinjira mu butumwa cyangwa batarasobanukirwa ubutumwa bwiza ndavuga ngo iyo ukishingikirije cyane ku mategeko ijambo ry'Imana niko rivuga ngo yazanye urupfu ariko ubuntu bw'Imana bwazanye ubugingo buhoraho so iyo umuntu rero ahisemo urupfu ajya mu mategeko iyo umuntu ahisemo ubugingo buhoraho ajya muri Kristo nibwo butumwa bwiza dufite
warumbwe ngo hari abantu benshi bamenye ubutumwa bwiza bakagira isoni zo kubuvuga ariko mu by'ukuri iyo umuntu afite isoni zo guhamya icyo yumvishije abatarakihamya neza muri we kiba kitaramugeramo ariko guhishurirwa bigenda biza hari abantu nkunda kumva bakunda kwitiranya justification no kwezwa no na glorification ibintu nk'ibyo ngibyo bakabifata uko bitari ariko twaratsindishirijwe byiteka byose byiteka ni nayo mpamvu barabariwe byite ni nayo mpamvu Imana yitwa uwiteka yego nuko muri mikoze wose ubu uwiteka byose ntago ari nk'uwo umuntu ushire oya ntago ari umuntu ushire ikimana ikoze cyose cyiteka no kubera dupfiriye wenyine akabyivugira aje kuducungura byiteka yabikoze rimwe kugira ngo bibe byagije iteka ni ukuvuga ngo ubuzima bwacu butangirira muri Kristo bugakomereza muri Kristo bugasorezwa muri Kristo yego iyo uri inyuma ya Kristo uri hanze y'ubuzima uri mu bindi nyine tutazi n'ibindi byawe so nabwira abantu badukurikiye ko Kristo bamwemera akarasira mu mitima yabo akabaha amahoro yo mu mitima akabana nabo hari ikintu abantu benshi bakunda kwibaza none se ngo ntabwo ngo mujye musaba imbabazi ngo mujye mwihana yego ngo ngo kwihana ni rimwe guhinduka ni iteka ryose umuntu ahora ahinduka ariko kwihana ni rimwe guhinduka ni process kwihana ni imbuto bitewe muri wowe naho guhinduka ni nk'igiti gikura muri wowe kera so kwezwa rero cyangwa kwihana ubundi ni repentance no guhindukira no kwimuka wari ukajya ahandi so menya amakuru y'aho wimukiye rero ureka y'aho wari uri kuko niko kwihana so ibi tuvuga ngo gusaba imbabazi ni byiza n'ababikora babikomeze kuko ni umutima uba wabaciriye urubanza ni ukuvuga ngo ibi bivuga iki gatete kwihana uko bagenda abantu bakavuga ngo ni ugusaba imbabazi ngo ku Mana mu cy'ukuri si Imana si Imana kuko Bibiliya byonyine bavuga ngo aturira n'ibyaha byanyu kugira ngo mukire mukire ni ukuvuga ngo njye niba nshe mukire ibikomere ni wowe ngomba koza ariko njyewe n'Imana direct muri Kristo ni muri Kristo niho ndebera kandi abona gukiranuka kwa Kristo akambona umukiranutsi naho niho biri so biriya tubifata nka counseling y'ibitekerezo byawe kugira ngo wumve ko umutima wawe utuje ubone kujya imbere y'Imana nta cyaha uba ukoze ariko kandi nta nubwo ubukiranutse kuko gukiranuka ni muri Kristo kandi uko gukiranuka guhoraho ujya kwandura so aho rero niho abantu batarumva kandi bagomba gukiranuka kw'Imana kwandura so ni mu bitekerezo guhinduka kumurikirwa ni mu bitekerezo ugahinduka ibitekerezo byawe ukimenya nk'uko Kristo akuzi ukimenya nk'uko Imana ikubona so Imana iba umugisha abantu bose badukurikiye kugira ngo bamenye ubutumwa bwiza bamenye Kristo wadupfiriye bamenye Kristo watwitangiye kandi turusheho gusanishwa nawe uko Kristo asa ariko natwe dusa kandi Imana izabagirira neza izarushaho no kuba umugisha Imana iba umugisha Yesu umuntu wese udukurikiye muri aka kanya nawe utwara imodoka ugenda mu muhanda cyangwa n'abandi bagenda mu muhanda bazi neza iyo umupolisi ahagaze muri mu muhanda umupolisi afite ubushobozi bwose bwo gukuraho ibindi bimenyetso akabyakubasha bigakorera muri we ni ukuvuga ngo iyo ahari asimbura ibindi bimenyetso byose niwe usigara ari kuri komande ni ukuri Kristo yafashe amategeko yose yakatugenze ayashyira muri we komande ye ni iyo udutwara byose n'ubuhanuzi byose reka byasore muri we iyo udutwara iyo muri we ni umunezero gusa ni ukwishima gusa ibindi bintu ijambo ry'Imana riratubwira ngo ni ukugira umutima ukuwemo kwibonaho ibibi ndetse n'imitima yacu yuhagijwe n'amaso meza ni ukuri birakwiriye yuko abantu muri iki gihe nta kindi kintu cyazana amahoro yo mu mutima uretse gusa kwemera yuko ibyaha byawe ibicumuro byawe byagiye kuri Kristo akabyikorera kandi akabitwara iteka ryose asigaye kiba gikenewe nk'uko yabivuze yaravuze ngo ubereshye ukuri ijambo ryawe ni ukuri ijambo rya Kristo rishirushaho kutweza rikeza ibitekerezo yacu rigakora ku mitekerezo yacu tukarushaho kwisanisha na Kristo umubaro wacu turi mu isi tukiri mu isi nuko tutagaragaza ubumana
ntabwo ruko dukora ibya ako kutagaragaza umana ijambo n'iryo bundi riba ritubwira riba riza ritubwira ngo nubu wowe uri kwibona mu mwijima ariko si uri si uri si uri menya kuri yego kandi nukomeza kuvuga ko wagiye mu mucyo ariko nanone ukabukibona aho ndi mwijima yego ntaguri mu mucyo yego uri kubesha kuri kandi ndi ibitekerezo wibona mu mucyo nakunze kindomba arakari yavuze yavuze ngo umwana yakiri mutoya ntago abashora kumenya sex ye igitsina cyane bari umukobwa cyangwa ari umuhungu ariko kuba bizi muri icyo gihe ntago bikura icyari cyo ubwenge bwe ni ugera azamenya ko ari umuhungu cyangwa ari umukobwa atangire kwitwara neza neza nk'abahungu cyangwa yitwara neza neza ariko mbere yari cyo rero hanari ijambo rivuga ndavuga ngo ntago yaje kugira ngo ntago yaje kugira ngo ababona akomeze babone ahubwo yaje kugira ngo yego kuvuga ngo abari bazi ko babona yaje kugira ngo babone ahubwo babimpumye none ho abatabona babumuke nuko nguko Kristo yaje afite mission ikomeye yo kugira ngo twumve ko twebwe ntacyo dushoboye yego n'ubundi iyo tuza kubishobora ntabwo ari tumanika amaboko twebwe tunaniwe yego ahubwo hari undi muntu uje kudushoborera dukurikira uwo byose bidushoborera yego kandi ntacyo yasize cyamunaniye kugira ngo twebwe dusigare tugishobora yego byose yarabishoboye kugira ngo tugendere mu byashoboye yego bakundwa no kuri n'uburyohe n'umunezero twajya komeza kubivuga ndetse nta nubwo tuzaceceka tuzakomeza kuzana abantu batandukanye bagenda barushaho guhamya ibyiringiro byabo bagumya kugaragaza icyo Kristo yabakore ndetse n'umunezero bafite bakabitangaho ubuhamya uburyo bahindutse n'uburyo byabamariye umumaro bibafitiye kuba baramenye inkuru nziza ya Kristo yo gucungurwa kwabo akaba ari cyo baririmba nta kindi umuntu yaririmba keretse kuri imitsinzi Yesu reka rero mbashimire cyane ndanaye ngushimire urakoze cyane ntago ari ubwa nyuma tubonanye tuzongera tugire n'undi mwanya birashoboka ko ushobora kuba wagize ikibazo wazabaza Dani twazamuhamagara ubutaha aricyo tugiye kuganiraho Imana y'amahoro rero ibane namwe ndabashimiye cyane nubumva ko hari icyo byakumariye uze kubisangiza abandi ushyire muri comment nawe utange ubuhamya bwawe nzajya nkomeza kubibasaba kenshi ubuhamya bwawe nawe muri comment cyangwa se utita ahantu uri ushobora kwikodinga na telefone ushobora gukoresha uburyo bwose ukabisangiza abandi ukavuga umunsi wumvise inkuru nziza ya Yesu Kristo ko gukizwa kwawe no gukira kwawe bidashingiye kuri wowe aho wamanitsemo ukavuga ngo menye neza ko bitanshingiyeho ahubwo bishingiye kuri Kristo icyo gihe tuzakomeza tubisangize n'abandi Imana amahoro rero ibane namwe turabakunda ni Impinga TV njyewe nitwa Gilbert cyane.